Bakunzi baragitemereka nongere mbahe ikaze mu biganiro byacu byo kuri uyu mugoroba. Turashimye Jean Paul mu kiganiro uyu munsi nk'uko bisanzwe turi ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2021. Ikiganiro cyacu rero kikaba gitangiye aho nk'uko nabasezeraniye uyu munsi turibuze kumva kwinyuramo kwa leta y'u Rwanda ku bijyanye n'urupfu rwa Maître Bukuru Ntwari. Ibyo kandi bikaba mu gihe abanyamurenge hirya no hino ku isi nabo bahagurukije iki kibazo ndetse bagasaba bagenzi babo ko bamagana FPR. Amasomo turi bukuremo rero cyangwa se twakoramo n'ayahe nuko iki kibazo kidakwiriye kugaragarira mu ndorerwamo y'abanyamurenge. Iki ni ikibazo kigomba kugaragara mu bantu bose batikamijwe n'agatsiko cyangwa se n'ubutegetsi bwa FPR, kuko ntabwo ari abanyamurenge gusa ari aba victime, ntabwo ari abagogwe gusa bari n'abanyamasisi bari n'abanyarucuru bose bari victime, ntabwo ari abantu bavuye Uganda gusa bari le victime cyangwa se abacuruzi cyangwa se abandi bose n'abatari intore. Murabizi ko nta dini bafite kandi abantu bose, umuntu uwo ari we wese bagiye, ntabwo ntibisaba kuba utavuga cyangwa se kuba ubarwanya muri opposition gusa, kuba bashobora no kuba banatinya ko, mbabarire gato, kuba bishoboka ko batekereza ko gusa utari mu murongo umwe nabo nubwo waba utabarwanya, ibyo ngibyo birahagije. Ni nayo mpamvu ari ibintu by'ingenzi cyane kugira ngo habeho iyo myumvire nibura yo kwibohora. Icyakimbabaza rimwe na rimwe nuko usanga bamwe muri abantu batikamije abandi igitugu ari bamwe mu bari barafashe iya mbere bavuga ko bagiye kubohora u Rwanda, bashaka ubwisanzure, bashaka ubwigenge, bashaka igihugu. Uyu munsi nubwo bari mu gihugu ariko nabo ntacyo bafite. Banyarwandakazi, inshuti z'ikiganiro cyacu, turaza kugaruka gatoya kuri biriya bintu Kagame yavugiye mu Ruhengeri ejo bundi ubwo yakoraga promotion cyangwa se ya promotingaga abasirikare bakuru, officier supérieur, yabikoze mu byiciro bibiri. Nabyo ni confusion idasanzwe, kuko urumva mu cyumweru kimwe nako mu minsi 4 azamuye mu ntera abasirikare bo ku rwego rwa colonel 4, abaha n'inshingano nshyashya. Hashira iminsi 3-4 agasa n'uwari waribagiwe, bakamubwira batari ko afande hari umuntu wibagiwe yari ategemeye kandi wari waravuze ibi n'ibi, aho batimuza n'urwandiko cyangwa se mureke ntange message. Uwo ni Pascal Muhizi, Colonel Muhizi wabaye Brigadier General wenyine. Ntabwo ari uko yatsinze, yakoze ikintu kidasanzwe hano indege z'intambara yenda muri minsi 2 ishize. Confusion irimo nuko yari amaze iminsi 3 gusa azamuye mu ntera abandi basirikare bo ku rwego rwe, yarangiza agasohoka wenyine ngo uyu munsi ngo Kagame ngo yazamuye mu ntera umusirikare witwa Colonel Muhizi. Yamwibagiwe se byagenze gute? Kubera ko ya mismanagement, kuba izi ranks cyangwa se aya magrade adaca muri channels byagombye kuba bicamo, ibintu nyine bishobora kuba bituruka nuko umuntu yaramutse cyangwa se gukora mu buryo cyabindi byo mu gikoni. Ni ibyo ngibyo nyine, nuko nicyo kibazo cy'ubutegetsi nka buriya. Ariko ubwo Kagame yashimaga avuga ngo na Kongo abagumye hariya, avuga ati muzi general ukuntu abameze, nifuje kugaruka kuri Kabarebe uburyo yitandukanyije na Esperance madamu we, kumugaragara akavuga ati afande buriya mudamu urabizi kuva na kera rwose yarananiye, ntabwo byashoboka ko namubuza, nabagerageje ntako ntagize, amuhora ngo kubera ko yanze gucika kujya gusengera hamwe n'abandi bantu ntabo. Jeannette Nyiramongi yatekereza ko ari influence mbi kuri we, ari abantu b'ikirokore, ariko harimo abantu Jeannette adashaka. Kabarebe bamubaza batari ko bari abantu mudamu wasengana nabo, aha atavuze ati ibyo ngibyo rwose sinzi n'ahasengera, ibyo ntabwo nakwirirwa mbimubaza, sinzi nta nubwo niyagiye agenda wenyine nitujyana
naba nkubeshye sinzi n'abasengana nabo ariko yamenye icyo bashaka aravuga ati afande rwose yarananiye murabizi kuva na kera yitandukanya n'umudamu iyo niyo generale Kagame avuga ati muzi generale ukuntu aba ari grade ikomeye ibyo turaza kongera kumwumvaho gatoya kuri ibyo bintu bushize nari nababwiye yuko hari abanyamurenge bahagurutse amaudio amwe ndayafite mwumvise noneho n'aba bantu bo muri Kigali Today aba Rogers bashize bavuze ngo bakoze investigation aho muri buze kumva umugabo wavugaga nkaho yogezaga umupira avuga urupfu rwa Bukura akagenda avuga ataraza nyura ahangaha hagarara uretse ko tutari buze no gukoresha audio yose nkosoye mu kinyarwanda ntabwo turi bukoresha audio yose ariko muraza kumva uwo mugabo Rogers wogezaga avuga ko amafoto yagaragaye urwikeke rwavuyeho ariko ari nako yongera urundi impamvu nta yindi nuko ibyo bakoze bari bazi ko bateye ubwoba abanyamurenge ariko noneho bakaba ahubwo bahagurukije abanzi barenze abo bari bafite turaza no kubyumva mu ijwi ry'umupasiteri wakoranye ikiganiro na Africa One TV kuri YouTube aho nawe akomeza gukangurira abanyamurenge guhaguruka banyarwandakazi iki ni igihe nicyo gihe cyo kugira ngo abantu bose bamenye ko bageramiwe abantu bose bamenye ko bari ku ngoyi bamenye ko nta nshuti ya satani ibaho niba utegereje ukavuga uti yenda hari igihe nzitwara gutya ntacyo nzaba ndizera ko ibyo ngibyo mwaze kubona ko bidashoboka muri iki kiganiro kandi ndaza guha akanya gatoya Emerance uri buze kutubwira ndizera ko turi kumwe mu kanya kutubwira ku kiganiro giteganyijwe cyangwa se uteganya gutanga muri ino minsi ubushize hari ikiganiro watanze reka mbanze yenda nanguhereho mu kanya gatoya kagiye nko mu munota umwe wihanganye gato ndagira ngo mbanze nguhereho kugira ngo duhite tujya mu kiganiro nyirizina tutabanje mbere y'uko yenda tujya mu bindi ariko ndagira ngo nkore reference kuri cya kiganiro cyangwa se cya kiganiro cya tuganire wakoze ejo bundi kuwa gatandatu samedi abantu barakidistortinze ntabwo ari uko ntekereza ko ubutumwa bwari burimo bwari butumvikana ndabihamya ntashidikanya ko ababikoze bagifite icyo bagendereye naravuze ntiyabaye yenda ari nkanjye koko nkunze kubivuga kenshi nti nkanjye wavuye mu mahanga ndamutse mvuze ko kiriya kinyarwanda cyari kirimo ntacyumva navuga ni yenda hari nuko ntakuriye mu Rwanda nuko nabaye mu mahanga igishekeje kandi cyangwa se kinababaje nuko abo bantu badistortinze icyo kiganiro aribo bavuga ko abandi ari abantu b'abavantara cyangwa se abantu batari abanyarwanda buzuye noneho ubwo ndamutse nshatse kwigira yenda nkasa nkaho koko nanjye ntekereje ko ibyo bavugaga ari uko batumvise ubutumwa bwari buri muri kiriya kiganiro yenda hari koko mvuge ko ni abantu batigeze bamenya uko abanyarwanda baganira cyangwa se banumva n'ubutumwa nk'ubwo wabutanze uko bwatanzwe muri cya kiganiro buri clear nta n'ikintu cyo gusobanura kirimo biranababaje no kumva ko umuntu ashobora no kuza gukora reference cyangwa se akakigarukaho muri ubu buryo muri iyi kadre kubera ko nzi ko ababikoze bari babigendera ariko noneho ubwo bashatse guplayinga dumb bashatse guplayinga carte y'ubujiji reka noneho tugerageze kubaza bamwe muri bo bakoze ikinamico bakoze amakinamico kandi nyine wumva ko batanga ubutumwa bakoresheje izindi nzira batakoresheje inzira ziri direct ari nacyo kigaragaza ko ari ukuba malicious ari ugukora ikintu kigendereye atari ukubera ko ubutazi icyo urimo gukora ubutumwa bwatanzwe buri clear ari ahangaha twebwe haba muri arke cyangwa kuri radiyo iteme ni ubutumwa bwiza bwumvikana kantarama nyine mugani kantarama wawe
hari abantu yenda bashobora kuba barasanze ari uburyo bwiza bwo kugira ngo cyangwa se ari opportunité yo gushaka kubona aho yenda bahera kugira ngo badistortinge message yari irimo kandi ubutumwa bwiza cyane ntashaka kugira ngo hagire yenda n'abantu babyinterprete ukundi kubera ko hari abandi bagiye bafata ibice sound bites akaba arizo bashyira hariya kugira ngo ubwo butumwa babushyire babudistortinge uko babushaka. Ntabwo ariko ari ibintu byoroshye kuko umuntu wese uzabyumva azavuga ati se abantu bahinduka nk'igicubate mu mwanya umwe. Ikindi kandi nuko babanje no kwitiranya na Tabita nabyo bitari nk'aho ari ntabwo byari coincidence nako nta nubwo byari ari ibintu byaje mu buryo buri random ahubwo ni ibintu byari bigenderewe. Ntabwo ibi ngibi nabitindaho cyane kuko ndabizi ko hari byinshi uduhishiye cyakora nahise mbona ko ari opportunité ya tuganire kuko Emerance ndetse n'abandi badukurikiye jewe mfite iyo avi yuko ubundi critique ni ibintu byiza cyane. Igihe abantu bakoze critique ku bintu nka substance y'ikiganiro ntako bisa niyo deba nibyo dukwiriye gukora ndetse tukabishyigikira ko abantu bazajya bakora critique. Ni nayo mpamvu ugiye kuri iyi gihe byagombye hari no kuba buri kintu cyose cya gifite hariya bajya baca umugani ngo ni ya quelque chose malheureux ndibaza ko mu gifaransa ariko bajya bavuga nako ni ikintu kimwe gishobora kuba kizana umugisha kibi kimwe gishobora kuzana umugisha ku kindi. Ni byiza ko abantu bari bakwiye gutangira kujya baganira abantu bakavuga n'izo critique zikabaho noneho n'izo réponse cyangwa se ku bantu bamwe niba koko ari ubujiji niba ari ukuba tumva message niba koko ari ukutamenya yenda bikaba opportunité yo kwigisha n'abantu ariko deba na critique dukwiye kuzakira tukazi welcominga igihe zifite intention nziza ariko ziri substantive zirimo zifite icyo ziriho koko zikritika atari ukuvuga gusa ngo ukora ikintu kigendereye witiranwe n'undi ku bushake kubera ko yenda hari impamvu yabo ubutumwa babuhengeke cyangwa se bakate sound bites kandi ubutumwa vraiment bwumvikana butarimo budakeneye interpretation buri no mu kinyarwanda cyiza gusa kirimo ubuhanga ndetse n'uburyo yenda wowe washatse gukoresha gutanga message yawe. Nyuma y'aka karirimbo kagufi cyane ndashaka kumva Emerance niba wabonetse ukaza ukatubwira ibyo uduhishiye mu kiganiro kindi maze twege tugasigara tujya mu kiganiro cyacu. Amajize blaka urasifugura reka ntokora ifufu aho babona batungu. Mbabarire nari nibagiye kubabwira n'indirimbo ya Ama-G The Black indirimbo nshya cyane reka nze mu mwumve ni Ama-G The Black mu ndirimbo ye niba ari Ama-G The Black urasifugura reka ntokora ifufu aho babona batunga urutoki abiye mu kubaceceka nibyo bibi tubarwanye uwo muco mu bucike muriye duke mukaryama kare abantu twareka kubita inkebebe muri amabuye tukaba amasuka iyo tubavumbuye turabatuka. Emerance ikaze muri studio mu kiganiro uyu munsi nkuko nakubwiye baravuze ngo tuzagutumira ntabwo ari uyu munsi. Ama-G The Black ati mureke ntokora ifuku ikibi ni mukibona mukivuge neka ntabwo uvuga yenda ko ariho nshaka kujyanisha ikiganiro ariko ni coincidence nziza cyane kuko nukuri nanjye nemeranya nawe ko ibintu bigomba kujya bivugwa mu mazina yabyo rimwe na rimwe kuko iyo abantu bakora bareba bakavuga batahari hari abantu bazagira isoni zo kuvuga ngo bya bindi by'umugayo
usanga hari byinshi byangirika. Bivugiraga rero ku bantu bazumva iyi ndirimbo yose, bavugira ku bantu b'abategetsi, avuga ko barya ibya rubanda, bakababeshya, ariko iyo ndirimbo ishobora kwinterpreta byinshi. Emerance, mu kanya gato atarajya mu kiganiro cyacu nyirizina, duhishiye iki mu kiganiro cy'ubutaha? Nashatse kubivuga hakiri kare, noneho twebwe tugakomeza ikiganiro cyacu kuko ufite nawe ibindi ushaka kwigiramo. Urakoze cyane Jean Paul, uranyumva? Ndakumva. Ndagushimiye kandi ndagushuhuje, ngushimiye ko wantumiye kandi ngushimiye ko wabanje no kunshyiriraho akaririmbo. Burya nkunda indirimbo cyane cyane, nkunda muzike cyane, usibye ko atari zose bien sûr, imizike zifite meaning ndazikunda cyane. Ndumva icyo ngicyo dushobora kuba tugihurijeho. Ndagushimiye rero, ndagushimiye kuntumira, ariko nanakubwire ko rwose ntari bugutwara umwanya kuko nzi ko hari ibiganiro ukora, ni ibiganiro bigamije, biri mu murongo w'icyo turangamiye nk'abantu bazi uwo turwana nabo, ku buryo ibintu nk'ibi ngibi ntabwo byagombye kudukerereza. Niyo mpamvu ntari buze gutinda, ndibaza ko ntagutindira rufurema, ntabwo ndi bujye muri byinshi. Hari ikiganiro nigeze gukora, nahaye titire yavugaga ngo hari abantu biyita ko bari muri opozisiyo badukerereza, ku buryo n'ibi ngibi biri muri iyo kadire. Aba ni babandi navuze mu kiganiro nigeze gutanga, ubanza aricyo cyabanzirizaga iki ngiki, mvuga ko hari abantu bavuga ko bari muri opozisiyo ariko barimo bakerereza abantu bari muri opozisiyo nyabyo. Nkaba rero impamvu nkubwira ko ntagutsindira Jean Paul ni uko mesaje yanjye natanze muri kiriya kiganiro yarumvikanaga nk'uko nawe wabivuze. By the way, umbwira ngo nze kuvuga kuri iyi ngingo, nabanje kugira ngo wibeshye, kuko nibwiraga ko wagombaga guhamagara Tabita, kuko niwe wabuvutswe muri biriya bintu. Nashoboraga no kubyihoza nkavuga nti ko ari Tabita bavuze, nge ko nta wambuze ndashaka iki, ariko kubera ko mfite uburere, nkaba mfite na sanse ya professionalisme, nagombaga kubifata ibintu nkabigira ibyanjye, kuko ni ibyanjye, ikiganiro ni icyanjye, nta muntu ufite duruwa yo kukifata akakita icya Tabita, kubera yuko wenda afite impamvu ye bwite yihishe inyuma tutazi. Niyo mpamvu nahisemo cyangwa tuzi, cyangwa se tuzi. Niyo mpamvu nahise mubwira ni stop, ikiganiro nige wadukoranye na Aniseti umutumirwa watumiwe muri cyumweru, nige wamutumiye Aniseti, icyo kiganiro nige wagikoze. Impamvu rero nkubwira ngo ntabwo ndi bugutwara umwanya munini ni uko mu by'ukuri ntabwo nje hano kugira ngo nisobanure. Uti kubera iki? Kubera ko ibiganiro byanjye byatuganire, hari abantu benshi cyane babikunda, abantu babikurikira, baduha za komantere nziza, babikunda. Abo ngabo baranzi, bazi icyo mpagarariye, bazi uwo ndiwe, bazi valeur zanjye, bazi pozisiyo yanjye ku bintu by'abantu barengana nk'abayidamange, nk'abakarasira, nk'aba Rusesabagina. Barabizi kuko nagiye mbigarukaho kenshi cyane mu biganiro. Ikintu noneho ariko abo bagewe urumva abo ngabo abantu banzi ntabwo ari bo ntindaho, nta nubwo banteye impungenge, kuko mesaje zanjye barazumva. Abumvise buriya bucagagure bagiye bashyira kuri za social media, bakwiza mu bantu, bagafata ikiganiro bakagenda bavanamo utuntu bagahita bashyira kuri social media kugira ngo abantu abe ari byo bumva bo byonyine.
abakunzi banjye basanzwe bakurikira ibiganiro byanjye ikintu bahise bakora bahise bajya kumva ikiganiro cyose urumva abo rero bahise za feedback nyinshi bambwira batari ko se abantu bashyizeho ibi bintu hari bagamije iki ko ikiganiro cyumvikana neza urumva abo vraiment sinisobanura mbatindaho kuko abakunzi bacu ganire abakunzi bacu na Ashire barabizi bazi ibintu farere zacu bazi ibyo tuhagazeho bazi umurongo turiho dukurikira ntabwo mbatindaho wenda aho natinda gato ni ku bantu batadukurikira kuko nabo barahari batakurikira ibiganiro byacu bakaba wenda batari banyumva mu bindi biganiro aho ngaho niho natinda gatoya noneho ariko rero naho ikintu nababwira ngo bajye mu biganiro byanjye bindi bagende daboro babanze bumve kiriya kiganiro be kumva turiya ducagagure bagiye bashyira kuri social media sibyo bagende bumve ikiganiro niba badafite n'umwanya bumve introduction gusa ageze aho nahaye ijambo Aniseti n'ikibazo namubajije mubazane imanza nk'izi ngizi bazikuzaniye wowe ko wize amategeko wabigenza ute ukorana na guverinoma n'iriya guverinoma uzi neza yuko abari hejuru abakuri hejuru bagutegeka ibyo bifuza ubizi neza wowe wabyifatamo ute baguhaye imanza zimeze kuriya urumva mu by'ukuri ntabwo ndi bujye muri deep kuko dufite ikiganiro iyi samudi saa 3 za mu gitondo za hano Ottawa ubwo ni ukuvuga saa 9 z'amanywa saa 9 za nimugoroba ku bantu bari i Burayi no mu Rwanda tuzaganira kuri iki kiganiro noneho tukanasesengura bigafasha abakunzi bacu kugira ngo nabo bumve ibintu bishobora kuba bihishe inyuma y'izi mesaje bakunze gushyira kuri social media bagenda badisotinga nk'uko babivuze bagenda batransforma urumva noneho rero jewe ikintu nshaka kubwira abo bantu wenda badasanzwe bankurikira by the way Jean Paul najaga gushimira aba bantu kuko barimo barankorera ikiganiro cyanjye barimo baragikorera publicité cyane ubu rwose n'abatajyaga bacyumva ubu ngubu baraza gushaka kucyumva kugira ngo bumve aho biriya bintu byose byavuye noneho bajye ku biganiro byanjye nsanzwe ntanga bumva umurongo mpagazeho bajye niba batabona umwanya wo kubijyaho bajye kuri YouTube videos zanjye mfite YouTube channel yitwa MK ba MK ni benshi ushobora kutahita ukibona ariko nushyiramo ijambo ngo interuro ngo never take anything for granted ku bantu bumva icyongereza never take anything for granted MK urahita ubona ama YouTube videos yanjye harimo ibiganiro nakoze kuri Idamanje na postinze kuri Idamanje hari ikiganiro na postinze kuri Kizito hari n'ikiganiro na postinze kuri Rusesabagina ubwo abo ni babiri mu bavuzwe muri biriya muri turiya ducagagure bagiye bashyira kuri social media ubwo barahita bumva umurongo wanjye kuko ntabwo waba ufite uyu murongo none ngo ejo ngo kubera ko Karasira yafunzwe ngo uhite uhindagura ntabwo ndi kuri iyo nivo jewe mfite icyo mpagarariye ndakihagarariye ningihindura nzabanza ngibwire abakunzi banjye mvuge n'impamvu sibyo ubwo rero ikintu rwose ntabwo natangiye nkubwira ngo singutindira ariko yenda ubanza ntangiye kugutindira oya reka ubundi ho ikiganiro cyo tuzajya ahubwo kirarikira abantu bazaze bagikurikire kuko urumva ko harimo
navugaga ngo utazabona umwanya wo gukurikira za tuganire zanjye kugira ngo yumve ibiganiro byanjye uko biba bimeze, style yanjye uko bimeze, kuko burya kuri radiyo iteme hari abantu benshi batanga ibiganiro, ariko ibiganiro byose ntabwo bimeze kimwe. Ikiganiro cyanjye gifite uko kiyidantifiya, uko style yacyo yihariye ni iyo ngiyo. Watangiye ziriya nzandiko njya nkunda kwandika za Kantarama ni Kantarama na Mbarubukeye, urumva inzandiko abo bantu Kantarama na Mbarubukeye ntabwo ari abantu begizista, ni abantu fictif mu by'ukuri, ariko niko jewe niyo style yanjye, niko ntanga ibiganiro byanjye ku muntu ushaka kubikurikira udafite ikindi kintu cyihishe inyuma, arabyumva kandi bikamuryohera rwose. Erega Emerance, no mu kiganiro wakoze ejo bundi, uretse n'ibyo, keretse uri Bangamwabo, uretse ko Bangamwabo nyine ari izina ry'ikinyarwanda, wanavuze ko famiye yanyu bagiye bareze, wavugaga ko ari Anne uko yibye amafaranga, ibintu nk'ibyo nabyo bivugaga nk'aho bakoze icyaha. Kuki ibyo babishyize ku ruhande, byo ntibabivuge ngo bumve ko nabo banga, noneho nuko basanze uri Bangamwabo. Hari n'abantu bagiye sisitoma bumva ikiganiro, bamaze kumva turiya ducagagure, bahita bajya kumva ikiganiro, baravuga bati ariko se abantu baposinze ibintu nka biriya babikuye hehe? Ese nka hariya wavuze yuko ko Karasira kubona batanga amafaranga oya apana Karasira ntoza Rusesabagina, uvuga yuko umuntu yasenyeye cyangwa se yatwikiye inzu ku bushake, ko rwose bakwiriye kumukurikirana kubera ko bimeze nk'ibyo umujyi wa Kigali wakoreye kwa Rwigara, ko rwose icyo ari icyaha gikomeye. Kuki batumvise yuko batumvise message washakaga gutanga, kuki ibyo byo batabitinzeho? Ntabwo bitindeho kubera ko bari malicious, kubera ko bafite ikindi kintu bagamije. Ibi ni ukubivuga gusa kubera ko tugomba kubivuga, ariko si uko tuyobewe ko hari ikindi kintu cyari cyihishe inyuma yabyo. Guhera ku watanze ikiganiro, ntabwo muri abantu babiri ntabwo muri impanga, nta n'ubwo mukora ibiganiro bimwe, nta n'ubwo ari ukubitiranya, nta n'ubwo ababivuze ari uko batabazi. Ibyo rero nibyo, niyo mpamvu utakwiye no kubitindaho umugani wawe. Jean Paul kuvuga ngo umuntu ngo yavuze biriya bintu ngo atazi ngo atumvise neza, ngo ntabwo ngo tufite amajwi amwe. Jean Paul ko ibiganiro byanjye byose ko mbitangira mvuga izina ryanjye, mbwira nawe umuntu ushobora kwemerera kuvugira kuri radiyo ku iteme ashobora kugenda agafata akibasira umuntu akamutuka iminota ingana kuriya avuga umuntu kandi atavugwa umuntu uwo ari we, atabaje kwiha pene ngo afate umwanya yumva ikiganiro kubera ko yateganyije kuza kugikoraho komantere. Uwo muntu niba adashobora gufata akanya ngo yumve ikintu kugira ngo ashobore gukora komantere, aze akubite ibintu kuri radiyo iteme ryawe, abikubiteho atanabanje kwirasenya. Uwo muntu koko afite iyihe nivo d'education ye ingana gute? Ni gute ushobora gutinyuka kujya kwandagaza umuntu kuri radiyo utazi n'uwo uri kuvuga uwo ari we, utafashe utumva ko biremporuta kubanza kumva ikiganiro kugira ngo ubone kujya kuri social media, kugira ngo ubone kujya kuri radiyo kuvuga umuntu umuvuga ibintu bingana kuri iyi? Ubwo uba ufite iyihe nivo d'education? Sibyo? Urumva ko ari hahandi bigeraho ntayakubwira ati kanaka arakwanga, ubwo nyine nawe bikurikira ukabyumva, asigaye ukamutega mbushi.
niko exactement ni ubwo rero urumva reka tugiye kubisindaho kuko biradukerereza kuko nakubwiye nigeze kubitangamo ikiganiro ibi bintu bene aba bantu baradukerereza bikaba bitumye nongera kwibutsa abantu yuko iyi samudi saa 3 za mu gitondo za hano tawa saa 9 z'i Burayi no mu Rwanda dufite ikiganiro tuzaba turi kumwe n'abatumirwa benshi barimo ba Akabitabo barimo ba Nisep twari turi kumwe barimo ba Shire barimo n'abandi bazaza kufata oya nabo birabareba kuko bene ibi bintu biratureba aba bantu rwose aba bantu badukerereza baratureba tugomba kumenya tukabivugaho tukanamenya ikihishe inyuma yabyo kugira ngo abanyarwanda bamenye aba bantu abari bo n'icyo bagamije kuko nituguma tudiringa n'abantu nk'aba ngaba nkubwije kuri ko nta hantu tuzagera kuko umwanzi uwo turwana nawe ntabwo ari we turi kurwana nawe umva rero Emerance ubu Benon turi kumwe nawe ahangaha ku murongo we ashobora ko yumvise ari nk'igishinwa turimo kuvuga ahangaha reka tuze abantu tubararikire kuzaza muri icyo kiganiro cyo kuwa cya samedi saa 3 amasaha ya Ottawa na Etazini Washington ndetse saa 9 ku masaha yo mu Rwanda no mu Burayi ibice byo mu Burayi ubwo bazaza ari benshi bumve noneho ikiganiro kizaba hari kizatanga umucyo ndetse n'izindi gahunda zindi muzamuduhishiye. urakoze cyane Jean Paul. urakoze reka rero mpe ikaze wakoze Emerance mpe ikaze bwana Ngombwa Benon Ngombwa rero nguhaye ikaze muri kiganiro wakoze kandi kongera kwifatanya natwe aho ngira ngo biriya byo twarimo tuganira na Emerance sinshaka ko inza kukonfuzinga cyangwa tugire icyo tubiganiraho nta nubwo ariyo ngingo nyamukuru twateganyije kuganiraho uyu munsi gusa ni ukurarikira abantu ibiganiro byatuganire biba kwa gatandatu samedi ndetse n'ikindi gihe bibaye ngombwa ariko hakaba hari impamvu yatumye nifuza ko aza gutanga ikiganiro nako gutanga announcement muri ikiganiro cyane cyane ko n'ubushize cya kiganiro cyatumye abantu bamwe bamira amababa cyari cyarabaye n'ubundi cyari twacyanonshije ahangaha muri ikiganiro cy'uyu munsi. Ngombwa rero ikaze muri ikiganiro mubise bimwe mu byo turi bugarukeho bimwe na nabibwiye abagenzi bacu badukurikiye ariko reka mbanze numve ko ngufite muri studio Benon. Urakoze Jean Paul ndagushuhuje n'abandi bose badukurikiye nakurikiranaga ibyo mwavugaga nyine ubwo biba bibabaje iyo wumva abantu bavuga ko bari mu rugendo rumwe namwe bakavuga ibintu bakananirwa kuvuga ku byo bakagombye kuba bavuga ahubwo bakajya kwatakinga umuntu uri in the same front ubwo wumva biba bibabaje ariko birababaje cyane kubera ko ntabwo ari ukubera ko uvuze ikintu kidakwiriye Benon umuntu akaza akakubwira atangaha wahakota ndabafite abantu benshi bankosora ahangaha muri radiyo nkabavuze nk'ikintu yenda kitari factual kidafite genda bavuga bati ibyo byarahindutse baranyandikira kandi nkagira courage ndibaza ko abantu badukurikira barabizi nkavugana ubutaha ndashaka gukosora ikintu runaka ibyo nta kintu kibi kirimo na rimwe kuko turi abantu twese dushobora kwibeshya ushobora gukora ikosa nkaza nkakubwira ni hari aho wibeshye cyangwa se iyi information ufite yarahindutse outdated ukagira uko ubikosora ariko umuntu aranenga ubutabera ikiganiro cyari kigamije kunenga gusaba ko kwibaza niba koko abacamanza b'u Rwanda bataratesheje agaciro cyangwa bataracyitesheje cyangwa bataragataye ariyo ngingo nyamukuru warangiza ukavuga ngo message yindi yari irimo yari igamije kuvuga ko igomba gukubita inyundo abantu bagana ubwo bucamanza bwayo
ntabwo navuga ko nk'icyo kintu wavuga ko ari ikintu cyo kwinyura gutyo gusa, kuko hari abantu bamwe tubizi ko hari igihe bibanezeza kuguma nyine biruka kuri treadmill bakabira ibyuya nyine biruka ahantu hamwe kubera ko haba hari impamvu zindi ziri inyuma yabyo. Ni impamvu rero yatumye tuvuga tutereka tubanze dutangiye announcement, niba koko ko jya nanjye ubwanjye hari abantu bari legitime banyandikiye bambwira bati ibintu kubera ko ari soundbite bakase bagatekereza hari koko ibyo bintu koko byabaye. Gusa nyine nk'uko na Emerance yabivugaga, ufite ubwenge cyangwa se uvuga ati no abantu ndabazi, yagiye kureba ukuri kw'ibintu, ariko babyacitse bo nyine bo hari igihe bashobora no kubifata nk'uko babyumvise. Benon rero ndagira ngo ntatinze tujye kuri izi ngingo. Ego wari ugiye kuvuga ikintu Benon? Kubwira n'abantu koko mukwiriye gufasha mugasobanurira. Ndibuka kera twiga mu high school habagamo abarimu mu by'ukuri twakonsidaringa nk'abaswa, uguha definition y'ikintu noneho yazakikubaza agashaka ko uzane exactly uko ibintu yabyanditse mu uko notes yaziguhaye, wasobanura mu kindi cyongereza niba bigenda gute simbizi, hari ikibazo cy'indimi icyo gihe ugasanga ntabwo yumva neza yuko washubije igisubizo kizima. Nibwo waba wagiye muri dictionary ukagikuramo ariko kinyuranye n'ibyo we yanditse, ubwo akavuga ati ntabwo ari byo. Ubwo rero abanyarwanda hari ikibazo dufite cyo kumva ko exactly uko ntekereza mu mutwe wanjye uko ibintu mbivuga ariko nawe ukwiriye kubivuga. Wabivuga ukundi nubwo byaba ari the same meaning ariko utakoresheje same terms nk'izanjye, ugasanga biduteje. Turacyafite icyo kibazo cyo kutumva ko abantu turi benshi kandi dufite brain zikora mu buryo butandukanye, buri wese innovation ituruka no muri uko gutekereza cyane, abantu bakavuga ibintu mu buryo butandukanye ariko biganisha ku the same goal. So ubwo abantu icyo ni ikintu n'u Rwanda rwiza twifuza, icyo ni ikintu cy'ingenzi kugira ngo abantu bige kumva what people want, icyo abantu bashaka gusobanura ibyo bavuze. Erega Benon ni ukubera ko nyine wowe utanabifitiye ukagira ngo ni ibintu binayoberanye. Ni nka kwa kundi uzi abanyarwanda mu muco yaba yaravuzwe n'abanyangora n'abandi ntabyumva, nabo yenda bafite umuco ujya kumera nk'uwacu. Abanyarwanda nibo bajya gusaba mugeni, wagerayo bakakwereka uruhinja ngo nirwo ngo waje gusaba, bakakubwira ibintu nyine wumva ko atari byo ariko ukaba ubizi, ariko bakaba batanze message bakakubwira ngo waduteye amazi, ngo imvura ngo itunyagira, ngo tugusabye lift, ngo baducaho ngo uraksera, ngo dutera ngo amazi yari mu kiziba aho ngaho. Ibyo bintu umunyarwanda babizi ko atari ko byagenze, ariko ubutumwa babufata bazi ubutumwa ubwo aribwo. Ntabwo message ni ikiganiro cyatambutse ejo bundi kwa gatandatu, umuntu wese azagikoreho reference yumve ubutumwa burumvikana. Iyo ironi yari irimo nta confusion irimo, ahubwo byantera ikibazo kumva uwo muntu yenda n'ibindi yabavuga legitimite dushobora kubiha iyo ariyo, biba bigoye cyane kugira ngo byemere. Yes, nigeze kumwumva n'umudamu witwa Mwemere naranze nirinze kumuvuga avuga ngo abatutsi ngo bo ku Kibuye, ariko ashobora kuba anafitanye n'ikibazo n'abatutsi bo ku Kibuye by the way, kuko uziko nabyibagiwe yigeze kuvuga ngo abatutsi bo ku Kibuye ngo bicukuriye imyobo ngo yo kuza igihe cya jenoside. Donc ibyo bintu nanabyibagiwe, ahubwo nzabiha Emerance azabihereho. Bishoboka ko yenda yifitanye ikibazo n'abantu yenda by'umwihariko ku giti cyawe, yenda nako tukabitindaho, kandi ari yenda ari ibibazo personnel, ntabwo wenda atari no kuvuga ngo ni na context ni substance yatakingaga. Twarara ahangaha tugiye muri ibyo ngibyo Benon, kandi hari byinshi nshaka ko tuza kugeraho. Nagira ngo niba yenda duhere kuri ibi bintu twabiganireho n'ubushize. Nahereye kare mvuga cyangwa natangiye kare mvuga ibintu bya Kagame n'abajeneho. Ejo bundi yagize atya nako avuga ko yapromotinze Pascal Muhizi amugize brigadier general, ariko asohoka ari umwe wenyine rukumbi mu itangazo. Ntabwo ibyo byakabaye ari ikibazo, yenda hari nk'ibintu yenda avuye ku ishuri ridasanzwe, agiye guhabwa imirimo idasanzwe, ibyo byakumvikana, nta nubwo ari n'ibintu bidasanzwe.
ariko kugira ngo ubikore umaze iminsi 3 utanze promosiyo y'izindi rank nko muri urwo rwego, ndagira ngo nawe nk'umuntu waciye muri ziriya nzira umbwire niba hari logique irimo cyangwa ari bya bindi byo kuba yenda ngo ni ukunenga gusa. Simbizi niba ari ukubyumva nabi, niba ari ukwegizajera cyangwa niba ari ukujya kurenga nkavuga ko ikintu cyose nakivanamo kunenga. Wowe urumva harimo logique yihe? Ni iki cyatuma utaributse Muhizi kiriya gihe wa promotingaga ba Rwivanga cyangwa se na ba Jean Paul Nyirubutama? urakoze Jean Paul. Ntekereza ko abantu kugira ngo bumve neza ibintu byo mu Rwanda bya Kagame bakwiriye kureba gushakisha dictator playbook, bakareba how it works, bakareba Kagame asoma mu gitabo kimwe n'abadictator bagenzi be babayeho. Ibyo akora rero ni ibyo ngibyo nibyo abasubiramo. Amapeti yahariya uburyo mu by'ukuri bayatanga, harimo abantu ba kera basaziye kuri the same ranks, bari bafite guhera kera. Ntago ubundi abantu bagombye kuba ba promoted bitewe n'akazi kabo, imikorere, haba evaluation, bakareba uburyo bakora, noneho bakareba igihe bamaze. Ariko ntago ariko bimeze. Bareba abantu bari loyal kuri Kagame, noneho bakagenda ba promotinga gutyo. Noneho buriya igihe cya promotion niba kigeze, bajya muri iyo censorship kureba abantu bari buze kuba promoted. Noneho mu kugenda baselectingamo ba promotinga nabo baza gusiga inyuma, niho uza gusangira ugasanga hagendemo n'umuntu yenda badafiteho n'ikibazo. Bavuga tuyi mu nta kibazo twari tumufite, hari ako bakikaga nawe yagendeye mu bandi baze gupromotinga nawe akagenderamo. Nayo makosa nicyo kiba cyabiteye. Hari abandi benshi baba basigaye batabaye promoted, baba promoted. Ubwo rero usanga koko ari ibintu biteye agahinda, kuko kuvuga ngo baraje hagasohoka itangazo ngo bapromotinze umuntu umwe nyuma y'iminsi mike bapromotinze abandi, ibyo bigaragaza inefficiency cyangwa se kubura kwa transparency, kubura umucyo mu bikorwa, kuko nta mpamvu wasobanura impamvu ataziye rimwe n'abandi uretse kuba baragiye bagasanga baramwibeshyeho. Yaragendeye hamwe n'abandi batahawe umugisha ngo babe promoted, kandi yenda nta kibazo bamufiteho mu by'ukuri. Urumva bajya gushakisha yenda niba atemera ibyo bakora n'iki, bakabura icyo bamushije, bakavuga ati nyamuneka twibagiwe umuntu ariko we nta n'ikibazo tumufite, ubwo bakagaruka bakagera. So biragaragaza akavuyo gahari gateye ubwoba. Ku cya promotion n'icyo rwose nabivugaho Jean Paul, biragaragaza ko harimo umwijima mu buryo amapeti atangwa. N'ibyo urakoze cyane. Umwijima kubera ko bidaca mu nzira bisanzwe, ubundi yaba ari ibintu bica mu yindi za board zabyo byagera imbere ya Kagame biri approved n'abandi, ariko binagaragara ko nkaha bishobora kuba ari nawe wenyine unapromotinga. Ibi rero bikaba biri muri ya nzira. Ubushize ntabwo twari kumwe ku kiganiro nagize ku munsi w'ejo bundi, hari uburyo Kagame arimo asa n'utegura abaloyalist aribo yiyegereza. Kuva kera Yesu ikintu cya narcissism yari agifite Kagame, cyo gushaka ko abantu bamwegera bakaba ari abantu bamukunda, abantu bavuga ko bumva nyine bamuramya. Ariko kubera ko yari kumwe n'abantu b'abakamarade bamwe bafatanyije, hari igihe wasangaga harimo aka balance gatoya. Ubu rero jewe ikibazo mfite, kandi n'abandi bose bakwiriye kugira Benon, abo bajenero bose babaye mu gihe cy'intambara, bari bafite akanunu cyangwa se abari baribeshye ko harimo agace gatoya ko kuba hari ukurwanira freedom, abo bose bagiye bavanwa mu nzira.
bakayonga abo ngabo bo muri sende batuma avuga ati nibo batumye nge nshobora kugera no ku byo nagezeho. Kabarebe n'umuroyalisiti we birumvikana, bari kumwe, nahoze muvugaho mu kanya avuga kandi iyi nkuru ni a true story, aho Kabarebe yisobanura kubera madamu ngo ajya gusengana n'abarokore ariko batari mu gitabo cyiza, batari muri good book ya Jeannette, ariko Kagame akarenga akavuga ati muzi abageneral ukuntu uzi grade ya general ukuntu iba imeze, nkibaza niba niyo ngiyo nka Kabarebe ashobora kuyishimira, cyane cyane iyo areba abamubanjirije bose bari imbere ye uburyo babayeho, yewe noneho akanareba na Nyamvumba wari 4-star general n'uyu munsi ushobora kuzakizwa wenda nuko yakongera akajya guterura mama mu minsi yenda iri imbere, kuko ibyo byo abikoze azongera, uretse ko binyuranyije n'iyo rank ya general ariko azongera agaruke. Ubushize twabitinzeho twabivuzeho nako ntitwanabitinzeho cyane, ariko kuri Kagame we yabwira abantu ati mugomba guharanira kuba generals, kuki yirengagiza abo bandi bose b'umuntu adashobora kwifuza mu kuba umubwiye ngo mbe general nka Kabarebe, nakubwira ni nagumana nakwemera nkaba umunyonzi w'igare cyangwa ngatwara moto. Uwaba general nka bariya bose baguma nyine bikanga, uretse kuba ngo urayambaye ufite icyubahiro cy'akanya gato ariko nta cyubahiro ufite, uretse yenda ko ugiheshwa no kuba umwubaha cyangwa se umusenga. Ibyo rero ntabwo nibaza ko hari umuntu mu gisirikare nyacyo byatuma bariya abantu bajeneho bavuga bati nanjye ndumva nifuza kuzagera hariya, kuko ku rundi ruhande ahubwo biba ari ikibazo kumva ko iyo uhageze uba ugiye gupfa, kuko Kayazura yahoze ari interpreter wa Kagame w'igifaransa mu ishyamba, Kabarebe yahoze ari ADC we, bariya ba maescoti ye yose ari uguhera kuri Rwagasana ukajya kuri Baruki ukajya no kuri n'abandi bose nuko bizagenda, nibo bantu bagiye barwivanga, babonye ko batangiye kongera kuba promoted mu zindi nubwo ari muri Makayonga ariko ibyo ntacyo bivuze, nabo batangiye guhabwa iyo myanya buhoro buhoro, arimo aragenda ashaka yazamura aba royalist. Ndagira ngo ukore commentaire kuri icyo kintu Benone, niki gituma twege dushobora kubibona aho ibintu biriho kwerekera, bigaragara ko Kagame agiye kurimbura igihugu kandi ko adashobora no gusurvivinga, ko mbizi neza ko hari ikibazo gikomeye cyane cy'inzara, ikibazo cya insecurity, ikibazo cya AIDS, ikibazo cya amafaranga, bankruptcy iri ruminga muri kiriya gihugu. Niki gishobora gutuma abo bantu badashobora kubibona ngo noneho sinavuga yenda ngo bakore protest ku buryo bugaragara, ariko nibura sign yuko babyumva ko ibyo babeshwa ko ari ububasha cyangwa ubutegetsi ntabwo bafite. Ibyo byaba bishobora no kuzana impinduka zikomeye cyane mu gihugu, kuko nabivuze ko abanyamurenge turaza kumva mu kanya uburyo barimo bahaguruka. Nibaza ko yenda ubwo butumwa bushobora guhabwa n'abandi bari muri kiriya gihugu, bavuga bati wavuga uri umwanzi, utavuga uri umwanzi. Message wibaza tubona batabona ni iyihe Benoni? abantu ni ibintu bigoye cyane kumva no gutekereza ibintu bibere iwacu, cyane cyane ko ibyinshi Kagame bikorera abantu bavukiye benshi mu buhungiro, cyangwa ya majorite yabo n'abantu bari mu buhungiro bahagurutse bavuga ngo bagiye kurwanira uburenganzira bwabo, barwanya igitugu, barwanya ubuyobozi butuma umuntu atavuga ibyo atekereza, atisanzura. Ariko none bakaba ari bo noneho babayicishwa aha, nk'uko Karasira yigeze kubivuga, noneho bakaba barahisemo kuba Karame mwidishi ibyo avuze byose bakoma mu mashyi, barushanwa kubyinira umusinzi mu by'ukuri. Nk'uko ubushize nigeze kubivuga navuze ni Kagame he's drunk,
yasinze ubutegetsi, kandi ubutegetsi ni ikiyobyabwenge kibi iyo utabashije kukigenzura ngo ukihane ukirinde umenye igihe aho ugarukira kirakora putinga cyane. Rero Kagame ni umuntu wasinze kera, noneho dufite abantu bamubyinira, ariko noneho iyo ushaka kumenya ngo babiterwa n'iki batareba, nibwira ko nta kintu batareba na kimwe, ahubwo ikibi batera wakirebera mu zindi dictatorship zose zagiye zibaho. Dictatorship igira abantu bayibyinira bayivugira kugeza ku munsi wa nyuma, abantu baba bakirwana bavuga ati nta kibazo gihari, turakomeye, ibyo abantu bavuga ni ukubeshya, kugeza ku munsi wa nyuma. Hitler niko byari bimeze, yari afite uwamuvugiraga. Francis Franco wantuza wa Spain niko byari bimeze, nawe kugeza yiyakuye abambari be bari bakiririmba bavuga. Augusto Pinochet wa Chile nawe ni gutyo byagenze kugeza afashwe. Na hariya rero bariya ni abantu mu by'ukuri bayobowe n'inda, ariko barebaho ibintu byose bigana. Ntabwo ushobora kumbwira ko bareba bagahera ku bantu batangiranye mu by'ukuri na Kagame, ukareba uko structure yari imeze, yenda igihugu tureke n'intambara gitangira kuko Kagame ntiyari ahari, ariko ukareba aho yaje yabisanga, abo yahasanze bose basamukaka, bagashumba, Kayumba, abantu bose aho bari, Madodo, abantu bose bakaba aho bagiye bajya. Noneho ukagenda ugafata abo bana bato, Harukika, Rusisi, bari abana badashobora no kugera n'ahantu abandi bayobozi bari. Ubu uyu munsi bakaba ari bo wumva ko ari ibitangaza baruta abo bandi bose Kagame yagiye yigizayo umwe ku wundi, ugasanga ntacyo batareba, ahubwo ari ukwemera bakavuga ati duhebeye urwaje. Buriya benshi baba banavuga ati yenda nafashe amafaranga, mfite akazu nubatse, rero ntabwo nshaka gukoma rutenderi batanesha inzu yanjye. Ariko tuzi ko buriya hari ikintu bajya bakunda kuvuga ngo bavuga ngo ariko ngo murashaka ko perezida avaho, ngo ubu Libya ko Gaddafi yagiye ntimurebe ibyakurikiyeho. Ariko iyo umutegetsi agumye ku butegetsi agashyira igihugu mu rungabangabo, habeho sisitemu y'uburyo umwe avaho undi ajyaho, kandi afite ubuyobozi bw'igitugu, yambura abantu ibintu byabo, yica abantu, arenganya abandi, ni ukuvuga ngo ahubwo aho abaganisha igihugu abakiganisha mu nzira nk'iza Libya. Kuko icya mbere tuzi ko nta muntu uzahoraho iteka ryose, yenda tuvuge n'ubwo abantu twese twemeye tukaba bamwe mukenda muke, tukavuga tutereka tuyoboke ibyo avuga, igihe kizagera apfe agenda atagihari. N'ejo bundi amaze gusaza aranagiye ararangiye. Noneho rero icyo gihe iyo igihugu yagiye agasenya institution zose, akaba nta kintu na kimwe yigeze akora kugira ngo habeho strong institution zubaka zifite icyo zikora, usanga iyo amaze gupfa agiye, yenda tuvuga nazize natural death, igihugu still kijya mu nzira nk'iya Libya, kuko ntabwo kiba kiri under control ya institution iyo ari yo yose. Habaho power struggle wo kurwanira ubutegetsi, kuko aba basigaye bose nk'ubu mu Rwanda, abo bantu bose uvuga bakiri inyuma ya Kagame ntawe bazi nk'umuyobozi wundi, ntawe bazi bakuraho instruction, ntawe bazi wababwira icyo gukora, bumva umuntu umwe Kagame. Ubafatiye bakasanga Kagame yamanitse umubyeyi wabo mu mujyi, yababwira ati murase umuntu akarasa umubyeyi we muri bariya bose. So ni ikibazo gikomeye. Abantu bameze gutyo batigishijwe institution, batigishijwe uko ubuyobozi bukora, batigishijwe kumva imiyoboro ikora, gusa bakumva ikintu kimwe bashingiraho bakesha promotion, ari ukumva ngo Kagame arashaka iki. Icyo ni ikibazo gikomeye gituma buri muntu wese ufite ubwenge ahaguruka akarwanya
imiyoborere nk'iriya, kuko yewe aho bizarangirira biba biganisha ahantu habi cyane, kandi nabo ntekereza ko bareba. Ni ukuvuga ngo warebera ahantu hose abadikiteta babaye, nta hantu na hamwe irangira amahoro. So iyo ugiye gufata rero abantu nka bariya rwose ukareba ahantu bihera, ukareba abantu bose ukuntu byagiye bigenda, ukareba abatombo by'abagamba, uyu munsi ngo mu by'ukuri ngo bafunze umuntu, ugafata umuntu nka Tom ugafunze ngo azira kwiba telefone, ugafata abantu bose Rusagara Escola wakabaye afite ibyo yigisha abanyarwanda, urubyiruko iki byose, aho bose akaba bafunze. Umuntu wigisha abantu ubukotanyi akaba ari bampora iki. Ibyo bikwereka ko mu by'ukuri nk'uko babivugaga, Kagame we afite program ayo kugenda yigizayo historicals, abantu bazi uko ibintu biteye. Uretse ko abantu benshi bagenda baba culprit, mu by'ukuri abantu bose bakwiye kwikubita mu gituza bakareba, kuko Kagame burya Kagame umufashe we ku giti cye ukamuhagarika i Remera ukamubwira uti shaka umuntu umwe mwarwana nawe ukamunesha, he can hardly find one. Sinzi ko yapfa kubona umuntu umwe yavuga ati uyu namufata akamukubita. Ni ukuvuga ngo we akoresha weaknesses z'abantu nyine nk'uko bivuga. Abantu bahari bampemuke ndamuke bayoborwa n'inda nibo bantu akoresha guhemukira abandi. So agenda kubita umwe ku wundi, umwe ku wundi. Uwo Nyamvumba uvuga aba yarakubise abandi nawe areba, n'izindi ngero zose akubita umwe yamurangiza, uwo yakoresheje gukubita undi nawe akamukubitisha abandi, gutyo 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 gutyo, ntawe azasiga. Ni ukuvuga ngo abantu bose ngewe iyo mbareba, ugomba kumenya ko abantu bari mu Rwanda ushyizemo n'abo bagenerozi bose ni abantu bari under dictatorship, bari enslaved kimwe natwe twese. Ahubwo burya akaga kabaho, sinzi hari ibintu bajya basoma muri Bibiliya yuko ngo Mose yagiye agasanga umunyegiputa amereye nabi Abisirayeli aho yabakoreshaga uburetwa, arangije aramwica amutaba mu mucanga. Arangije agiye asanga Abisirayeli ahantu barimo kurwanira, aravuga ati murarwana mupiki. Umwanje aravuga ati se urashaka kunyica nk'uko wishe wa munyegiputa? Atuzi ko nabivuga bikamenyekana. Ni ukuvuga ngo noneho Mose ahita ahunga agiye kuregwa na mwene wabo, mu by'ukuri yarengeraga. Rero burya ikibazo dufite hariya, abantu bose ni slaves, uhereye ku abo bagenerozi bavugaga, natwe twese n'abantu bose Kagame yavangiye hamwe, abakoresha uko ashaka, yabagize nk'amakarita arabakina uko yiboneye. None iyo ugerageje no kubabwira, baba bireba ibyo uvuga kandi byo baba bireba aho bagana ko ishyerezo ariko azabagenza. 2014 nibwo Ibingira yavugaga ukuntu ngo Rwigema w'urugamba rwari rwamunaniye, iyo batagira Kagame akaza akabereka uko urugamba rukorwa bitari gushoboka. Ubwo yabivugaga agira ngo agure abe loyo kuri Kagame, ariko ejo bundi baramufunze ngazi ibintu bya covid. Amaherezo yabyo n'ibyo General arafatwa nk'amayibobo yo ku muhanda, akagenda akabura bikarangira, ubwo bakaba ari bamenye aho bizaherera. Ni ukuvuga ngo buri wese arareba aho ibintu bigana, ahubwo nta courage, harabura courage yo kugira ngo ubwitange bwo kugira ngo abantu bahagarare. Bwa butwari koko abantu bakunda kwirata akavuga ati turi intwari, twarwanye n'interahamwe, twarwanye na Exfare, ntabwo ubu noneho niwo wa mugani bajya bavuga ngo urushyize kera ruhinyuza intwari. Bwa butwari abantu bavuga, bakunda kwirata, bakunda kuvuga, ubu noneho buranakenewe cyane kugira ngo bahagarare barebe mu maso y'umudikiteta kandi udafite imbaraga ari bakoresha. Noneho bahaguruka bavuga ati no, ibi turabyanze, ntabwo twakwemera gukomeza kuba gutya, ntabwo twakwemera gusubiza igihugu aho cyavuye kubera inyungu z'umuntu umwe ku giti cye. Naho ubundi bitari ibyo rwose
ntaho bava ntaho bagana kandi ntekereza ko uri kose bakubona Jean Paul urakoze. urakoze Benon. ndagira ngo iyi nkuru y'ibi bintu bya iyi contradiction y'aba freedom fighters cyane cyane nk'abantu tuzi uriya mutwe w'abarinda Kagame urawuzi neza ndetse n'abasirikare b'u Rwanda, ikintu kimbabaza ni uko bakoresheje iryo jambo rya freedom fighters. iyo rivuga kurivuga abantu bashobora kurigira nka rikavugika gusa nk'uko mbese mu buryo buri donc bworoshye, ugapfa kubivuga gutyo gusa ukumva mbese ngo ni freedom fighter na mukamarade n'iki, ariko rifite ibisobanuro byinshi cyane kubera ko ni umuntu uharanira ubwigenge, ubwisanzure, liberté, ariko bo ubwabo niyabo ntayo bafite. Ntabwo ndi ikintu cya Kabarebe ni urugero rwa hafi cyane cyane kandi rukomeye. Ndagira ngo wumve n'icyongereza benshi mu badukurikira baracyumva, ariko batadukurikira batacyumva turaza kubivuga mu magambo make cyane. Ni umunota umwe gusa wumve General Eli Tumwine muri Uganda aho yavuze amagambo, kandi ndabizi ko uyu munsi ntabwo turi bubyuke bavuga ngo arafunzwe cyangwa se ngo yaburiwe irengero cyangwa se ibi n'ibi, yambuye impeta, yagiye gucibwa imanza. Reka twumve amagambo yavuze kuri President Museveni. I think he knows that I am not after these positions that people clamor for, and perhaps that's why he would rather take care of his political interests of balancing here and there. And I remain a freedom fighter, and I admire him and thank him as my teacher, my mentor, my leader, and my hero. I will continue to give him my genuine support and advice. And to me now, I think the best advice we can give him is prepare for a smooth transition so that we ensure stability and long-term peace for the long future. You know, it should be our duty to save him from being Ngambanyenka. Wanyakore have a proverb, Ngambanyeka nyukamaru mazi, that the one who does not take advice brews some bad beer. But we should save the president that problem. Or we should save him. There is a disease diagnosed by political scientists and psychologists that's called hubris syndrome. It's our duty to help him not to have that problem, because it is the advice that we give him that will help him to do his work with everybody else and better than he would otherwise done if he was alone. He has given this country his best and he deserves an honorable retirement. He was talking of uwo ni Foster General Eli Tumwine aravuga mu magambo make ati icyo tugomba kumugira inama ni ukugira ngo babeho transition smooth, ihererekanya bubasha ribeho mu buryo butekanye, buri mu mutekano, nta kavuyo. Icya kabiri, yatanze ibyo yashobora guha igihugu byose, yari yitangiye igihugu, kandi akeneye ikiruhuko mbese akwiriye kuruhuka neza, nta mu mutekano, mu mutuzo, ndetse banemera ko yababereye koko umuro modo uwo bashobora kureberaho uko yakunze yitangiye n'uyu munsi akikitangiye. Uyu mujenerali ubivuga nzi neza ko reka nguha sinzi yenda ko waba ubizi, ariko muri 2001 mu Rwanda hari ibintu Dan Munyuza yavuze. Dan Munyuza yari icyo gihe yari muri military police, yagiye mu kabari hariya ku Kacyiru ari kumwe n'umusore witwa Maurice Nyaruhirira wari officer, junior officer, ariko ari ayiwo muri DMI cyangwa G2. Harimo n'uwitwa Muzungu
Kalisa yarapfuye nawe yari admin wa military police baraganira noneho icyo gihe bavuga ko Kayumba Nyamwasa ngo Kagame arimo agenda amwegezayo ariko noneho bari mu kabari bariganira ibintu bisanzwe nta policies barimo gukora nta kintu na kimwe noneho Munyuza aravuga ati afande biriya bintu arimo gukora byo kubona yegezayo Kayumba kandi niba ari kuzamusimbura avuga ibyo Maurice ati mbonye inkuru arirukanka ajya kubwira Jacques Nziza arirukanka kwa Kagame arangije bahamagara inama Benon inama y'ikitaraganya bava abasirikare bari za Cyangugu kugeza division zabaga zitarabaho bari aba specialized units bari abasirikare bafite za specialized units bafite za brigades bose barare bagenda haba inama n'ubu iyo nama ishobora kuba yaratangiye nka saa 4 z'ijoro mu Rugwiro Kagame yicara imbere aravuga ati murashaka harya kunsimbura nabaye iki ninde wababwiye ko naniwe iyo ni opinion y'umuntu uri mu kabare hanabibwiye abasirikare bariho baraganira binywerera ikirahuri ariko yabaye skandale abasirikare berwa crise baye mu gihugu kubera ijambo Dani yavugiye mu kabare anywa ikirahuri opinion ye ingabo zibararama amamodoka bakubitamwe amavuta umuntu wese ufite ikintu yarakuriye independently yari muri iyo nama barabicaye mu bantu baravuyemo nka saa 9 ndagira ngo ubwire ko Tumwine avuga ibingibi yumva koko abikuye ku mutima muri Uganda turabizi ko baravuga barandika abajenero baravuga bati ndashaka kuritayaringa nge nta bindi nshaka baragenda bakajya korora ntabwo bajya kongera bakabirukankaho n'ingurube zabo bakazitwara bariya byabingira bajya kubasenyeraho ikiraro bakoresheje ba corporals kugira ngo bigaragare ko yasuzuguritse ibi bintu nibura wavuga ati Uganda babasirikari ni ba freedom fighters bararwanye barwanira n'ubwisanzure bwabo na free speech no kuvuga ariko ntabwo wabivuga nubwo bose bavugaga ko ari byo barwanira ntabwo bivuga la même chose ntabwo wayivuga kuri bariya basirikare navugaga ni ikimwaro gikomeye cyane kumva umuntu yakwicara akakubwira ati nguhaye general ariko ubizi neza ko nta n'ububasha ufite wavuga uti se hari igihe general nk'iyabingira imari iki general nk'iya Nyamvumba imari iki general nk'iyo Kayongo ubu ngubu afite imari iki general nk'iyo Sam Kaka afite imari iki kandi n'abantu bafite ibyo bakoze igenda Kagame atari no gushobora kuzakora kugira ngo anagere no ku butegetsi bubwe Benon ufite commentaire ngufi tugasoreza iyi comparison cyangwa se ibintu byenda byo gukomeza niba ari mugani wa Majid Black ni kimwe na bya bindi twavugaga no gutokora amafuka ariko reka tiyete yatokora ibyo uvuga nibyo ntabwo umuntu yacika intege umuntu yinda kugira ngo atazagira uvuga ngo sinamenye cyangwa ntibambwiye igihe cyose iyo habonetse opportunity no kubivugaho umuntu akavuga icyakagombye kuba gikorwa noneho ubwirwa nawe ubwo agomba kumva uko bigenda buriya kugereranya rwose ibintu by'Ubugande ni Rwanda ni ibintu bigoye kuko ujya wumva cyane i Rwanda ibinyamakuru nk'igihe binenga Ubugande ariko wakwibaza impunzi ziri i Rwanda zahunze Ubugande ni izihe no mu mahanga hose ibihugu tubamo nta Mugande n'umwe ushobora kuhasanga ukubwira ngo njye sinshobora gusubira i Bugande ngo kubera ko ngezeyo ngo bafite ibyo bankora ngo bazi ko yenda ashyigikiye Bobi Wine cyangwa se ashaka ko perezida ava mu buyobozi ibyo bintu ntabwo bihari mu gihugu cy'Ubugande diaspora ntayihuriye no kuba ushyigikiye Museveni cyangwa se ushyigikiye ko ava ku buyobozi niba uri umunya-Uganda ukaba uri umuturage w'Ubugande ni ukuvuga ngo uri diaspora regardless ibitekerezo byawe uko biteye buriya rero mu Rwanda niho usanga Kagame avuga ati reka abantu bahunga ariko ibintu biki none se
burya Museveni nawe urumva amaze ku butegetsi igihe kirekire ariko kuki adafite impunzi nk'iz'abanyarwanda nk'uko u Rwanda rufite impunzi zingana gutya. Impamvu nta yindi ni uko nibura he took hold of president's office, yafashe umwanya wa office ya perezida ahigundira ayigumaho, ariko azi ko abaturage mu bundi buzima busanzwe igihugu ari icyabo, bafite right to their opinion, bafite uburenganzira ku bitekerezo byabo, umuntu adashobora kuzira icyo atekereza n'icyo avuga. Iyo usanga byemeze bityo mu Rwanda, twakabaye tudisikasinga uburyo Kagame yava ku butegetsi mu mahoro, ariko nta muntu wakabaye ari impunzi. Iyo usanga umuntu atanga opinion zize akabaho amahoro, nta muntu wakabaye ari impunzi. Ariko hariya Kagame kwitiranya n'igihugu akumva ko umuntu umunyarwanda muzima, iyo bavuga ngo ndi umunyarwanda baba bavuga umuntu uvuga ngo Kagame uba ku butegetsi, wica uwo ushaka, ufunga uwo ushaka, wambura uwo ushaka, turagushyigikiye. Ubwo nibwo bunyarwanda baba bavuga bo iyo bavuga, nta bundi. Ibyo rero nta muntu wakwishimira kubibamo, nta muntu wakwishimira gutunga iyo ranka, nta n'umuntu wakwishimira kwitwa ubwo bunyarwanda busuzuguritse on that level. Kuko ubunyarwanda mu by'ukuri abanyarwanda mu busanzwe ni abantu banga agasuzuguro, ariko igihe ufashe iryo zina ndi umunyarwanda ukaritesha agaciro, ukarimanura ukarigezaho abantu babandi iyo bwana, abantu bahitamo kugenda bakajya ahandi bagatekereza, bakajya aho bisanzura, aho bafata umwanya wo gutekereza uko bazabona igihugu cyabo bisanzuyeho, ntawe ubategeka uko batekereza. I Buganda ushobora gufata ingero nyinshi, ntoza tumwe bavuga ko bagomba gukiza Museveni akareka kuba Ngambanyenka. Binyibukije iryo jambo twari dutuye mu Banyankore kera ese Ngambanyenka ni iki? N'ubu ndashatse kubikubaza ngo yenda twe urabizi. Ni ukuvuga umuntu kuvuga wenyine, kugira ijambo wenyine. Ni ukumurinda kuba nyiri ijambo ari uvuga wenyine mu gihugu. None byanyibukije, najyaga ndibuka aho twabaga kera, twayaga tugira ikibazo n'abandi bana twari tuvinda imwe, noneho mama akambwira ati ariko ntugashake kuba Ngambanyenka. Ubwo rero tumwe yabivuze ndabyibuka, nibuka uko mama yajyaga ko kanyaha avuga ati wishaka kuba Ngambanyenka. Ubwo rero twafata ingero, hari ingero nyinshi, hari nari mu ishyamba, their opinion, wahera kuri uwari personal doctor Kizza Besigye arahari, ize challenger buri gihe bimubwira buri munsi ati kwiye kuva ku butegetsi. Ejo twabibonye ko ari we wari muri delegation yahagarariye Uganda muri Somalia mu matora, ntamukoraho. Hari bitwa ba Henry Tumukunde arahari mu gihugu, Tinyefuza cyangwa se Jusa yahunzeho Ubugande, ngire ngo ubwo wenda ariko baramufasuwedinze, baragenda baramushaka, baramuvugisha, agaruka yishyuriwe itike n'igihugu, agaruka i Bugande. Ubu ni umuturage ari mu mahoro mu gihugu cye, atahinduye opinion, noneho agaruka avuga ngo nshyigikiye ko Museveni aba ku butegetsi, agugumaho mpaka apfuye. Ahubwo bakamugarura bamubwira bati nta mpamvu yo kuba mu buhungiro, garuka mu gihugu cyawe, ibitekerezo byawe babivugire hano, nta kibazo. So icyo ni ikintu ubona cyananiranye iwacu, kandi abantu bagomba guhagarara bakarwana nacyo kugira ngo gishoboke turinde ko tugira umuntu w'Ingambanyenka. Icyo kintu umuntu wumva akavuga wenyine, uwo ashatse kwica yamwica, akumva ko ari buvuga ati umuntu yiyahuye, abantu bose bakabyemera uko abivuze, niwe uvuga nta kundi, niwe ushinjwa ko yakwishe, ariko akavuga ati sinamwishe niwe wishe, abantu bakabyemera gutya, akumva ko ariko babyemera. Ibyo ni ibintu mu by'ukuri umuntu wese ufite ubwonko agomba kuba arwanya, agahaguruka akarwanya. Nk'iyo ugiye kumva nka Roza Kabuye, ukumva Kagame ngo yashwanye nawe ngo yamwirukanye
kazi amushinja ngo izina rye ryabaye headline mu kinyamakuru aho bagiye gusura bakamubaza uburyo yafatiwe mu Budage izina rye riba headline. Icyo cyonyine Kagame kikamubaza ngo umuntu yafashe headline nkaho abantu bajya kwandika bakababwira uti nyamuneka ntimunyandikeho. Ibyo Kagame we yarenze no kuba Ngambanyenka niwe wica wenyine, niwe ugira ute, niwe wiba wenyine, ibintu byose ni ikibazo gikomeye. Ariko ruriya nyine nk'uko babivugaga ni urugero rwiza. Ntekereza ko abajenerali bo mu Rwanda n'abandi bo mu zindi nzego yenda n'iza gisivili batari n'abasirikare Tito Rutaremara bose bakwiye kuba bareba bakavuga bati ese mu by'ukuri ibintu twahagurutse tujya kurwanira nibyo birimo kuba cyangwa dushyigikiye ahubwo ibintu biri worse than what we fought against. Kuko Jean Paul hari indirimbo nyinshi z'inkotanyi ngengo twazaselectinga umuntu akazayatangizanyamo n'imwe icyo gihe zaririmbwaga na FPR, ariko today those songs speaks against them. Izo ndirimbo zaririmbwaga na FPR ariko uyu munsi uzishyizemo wagira ngo zahimbwe n'abantu barwaye. Uyu munsi ni twebwe turimo kuvuga itagenda neza mu Rwanda wagira ngo twahimbwe uyu munsi. Ni ibintu biteye agahinda bibabaje. Utekereza ukavuga uti aba bantu bafite imvi mu bwanwa mu mutwe baricara bagatekereza bakavuga ati ejo hazaza generation izakurikiraho zizatuvugaho iki, zizavuga ko twabasigiye u Rwanda rumeze rute. Ese bibwira ko generation zose zizemera zikavuga ziti reka twemere Kagame n'undi uzaza bemere baba bacakara mu gihugu cyabo? Bakwiye kumenya ko abantu batazabyemera. Abenshi niyo mpamvu twese twaba tutariyo. Ibyo Kagame yirwa yigamba ngo abantu bameze nabi mu mahanga, nta kumera neza udafite uburenganzira bwawe, utavuga icyo ushaka. Abantu icyo navuga ni uko abari genuine, abari honesty bazakomeza bariho, bazabirwanya, bazakomeza bitandukanye nawe, kandi igihe kizagera bazamuhirika vuba. Bakoze Jean Paul. Urakoze Benon. Ingingo ndagira ngo nyiho mu kanya gato cyane cyo nibagiye kubabwira cyangwa se abantu banyandike bavuga bati se byagenze gute. Niho Dan Munyuza agiye gufungirwa ikami iryo joro yarayagiye, baramuhamagaye agenda, nyuma yahaza kujyanwa ku Murindi, yaje kuvayo rero ajya ku Gatebe, aza kuzahava banza aribwo yajya Gashyorongi kuyoborayo ingabo. Ntabwo babibajije gutyo nk'uko wabimbaza guti se byarangiriye aho. Ntabwo yarangiriye aho kuko yagiye no gufungwa, amara igihe kinini, yamaze nk'iminsi adasurwa kami, avayo ajya ku Murindi, hanyuma ahava ajya ku Gatebe. Ibyo rero ntabwo ari n'ibintu biteye ubwoba nyine kumva umuntu wagiye kwinywera akarahuri na brochette akavugaho ijambo nta bubasha afite bwo kugira ngo agire icyo yahindura mu gihugu, nta power, nta n'ububasha, nta ubushobozi abifitiye kwa, ariko bikaba biba amufata muri urwo rwego. Reka nsoze ikiganiro nako iyi ngingo kuri iyi ibintu bimwe Kagame yumva n'aba basirikare n'abandi bose nabo bakada ba FPR, kandi niko binagaragara muri parlement, nako binagaragara muri Sena, niko bigaragara muri kabine ye ministeriel. Mwumve iby'iyi mpunzi ya Gihembe. Hari ku munsi w'impunzi ejo bundi ku itariki ya 20 z'ukwa gatandatu, aho iyi mpunzi mu yandi magambo yavugaga nka bimwe bya Emerance, ati turashize twarapfuye ariko dukunze ubutegetsi, muri ya ironi nyine, ariko yumvikana ko ntawe ushobora gushimira ibintu uyu muntu yavuze. Ndagijimana Bahati na Gilbert Mugabo ni abanyekongo b'impunzi bacumbikiye mu nkambi ya Gihembe mu karere ka Gicumbi, ahabarizwa izibarizwa mu 10,000. Aba bombi barishimira kuba u Rwanda rubacumbikiye imyaka isaga 24. Gusa kuri ubu ngo bafite ikibazo cy'amafaranga yo kubatunga atakijyanye n'ibiciro ku isoko. Cyakora ntitwabura gushimira leta y'u Rwanda itubanye imyaka 24 idufasha muri byose. Hano mu kumusozi wa Gihembe nta sasu twari twumva, nta uraza kudukubita umuhoro. Nubwo dufite n'icyo kibazo cy'inzara gikabije kiteye no mu yindi minsi isanzwe cyari gihari, ariko leta y'u Rwanda ntako itari yaragize, n'ubundi turongera twitakambira nk'umubyeyi
yatwakiriye iyo myaka 24 iyo kabyara niba aricyo kinyarwanda umuntu yakoresha gishyitse ko yakomeza kudukomangira hirya no hino kugira ngo ikomeze improving ishake ko nabo bafata zero babona nibura makeya yabasha kubatungana n'imiryango yabo. Mu cyiciro cya gatatu bo nta na rimwe babona kandi bose ni impunzi. Urumva rero ko kwizihiza uyu munsi uwo muntu nta byo kurya afite ntacyo abona, urumva ko atawijije neza. Mwumve contradiction iri muri iyi message, ni nayo nibwo buzima abanyarwanda bose Kagame ashaka cyangwa se FPR bashaka kubaho. Turagushimira ko tumaze imyaka 24 dufite inzara, tubona zero 24 yose. Inzara, ikibazo cy'inzara kimeze nabi cyane, ariko nyakubahwa nako ndetse guverinoma y'u Rwanda tubashimira ko mutaturasha. Nta rusasi twigeze twumva. Uragira ngo ibyo avuga arabeshya, arakora reference kuri Kiziba barabarashe. Aha ni Gihembe avuga ati turagushimira ko mutatwishe. Nubwo tubayeho nabi, bamwe barafata zero, abandi nta na kimwe bafata, nta bushobozi buhari. Ngiyo Stockholm syndrome. Ntabwo bamubwira ngo umuntu ngo ari 24 imyaka 24 impunzi ya hariya yakwemera ikajya muri Somalia, Kenya n'ahandi, ariko barabizi neza ko ba Mahombi bari mu nkambi za Kiziba, bari abayobozi bavuze basabye uburenganzira bwo kongererwa ratio. Ubu ngubu barapfuye, ubu nako barafunzwe, imanza zabo batereye mu kabati. Ntabwo nifuza gutinda kuri iyi ngingo, ndagira ngo niba kiretse uramutse ufite brief iri ngufi cyane Benon, hanyuma nasezeraniye abantu ikibazo cya Murenge kuri urupfu rwa Bukuru. Niba ufite commentaire ushaka kongeraho ngufi, sino ndakora transition kuri iriya nkuru nshaka kugira ngo nkuko nabisezeraniye abakunzi bacu nigarukeho, cyangwa se yena zayigaruke ikindi gihe. Icyo nabivugaho gusa nuko numva abo nabo bize umuco w'ubugwari nk'abandi bagenzi bacu b'Abanyarwanda wo gukoma mu mashyi, ukomera mu mashyi inabi igukorerwa, imibereho mibi igukorerwa kugakoma mu mashyi. Ibi bintu mu by'ukuri muri societe y'ibanga, umuntu ubona atangiye kwinjiza muri societe y'ibanga ugomba kugira amakenga. Ibi bintu byo kuvuga ngo wivuga ibikubabaje wigira ute, ni ibintu buriya byatangiye kera, yenda mu mahanga abantu bavuga ati reka tutishyira hanze imbere y'abanyamahanga. Ndabyibuka hari nk'ukuntu umuntu yagira gutya, ndibuka hari umunyarwanda waje akubita umuvandimwe wanjye, ariko wamukubise yari umuhungu w'umuturanyi urangije University Makerere. Noneho bashaka kujya kubikurikirana, hari polisi aho bashaka kumufata, ariko abanyarwanda baraje bahendahenda baravuga ati nyamuneka ntabwo rwose umunyarwanda kugira ngo ajye gufatwa n'abanyamahanga bamumereye nabi, kandi turi abanyarwanda mu ceceka. Ariko umuntu yagize discipline akubita undi, ariko icyo kintu ngo ceceka nuko naho hantu cyahereye kigenda gikura kiba umuco muri FPR. Mu Rwanda rumaze gufatwa umuco, noneho ufata igihugu cyose, ntawe bitafashe. Noneho n'abazungu bamwe byarabafashe, bareba mu makosa Kagame akora ariko bagaceceka bagahumiriza. Ariko icyo Kagame agomba kumenya nuko yenda ababikora si uko baba bayobewe ukuri, abavuga ngo nta sasu twumvishije si ukuvuga ko baba bayobewe ko abantu barashwe bagapfa. Agomba kumenya ko ari igihe gusa, it's a matter of time. Ahasigaye abantu bose bakamuvugiriza induru, n'abamubwira uyu munsi ngo turagushimira mubyeyi turakugira gute, it's a matter of time. Bakamureba mu maso, bakamubwira ubuhemu bwe, n'ibyo atarazi ko bazi bakabimubwira akabimenya. Jean Paul nicyo nabivugaho.
murakoze cyane reka kuri iyi ngingo tuyisoreza ahangaha kandi nshimire abakurikiye iki gice cyangwa se iyi ngingo tumaze kuganiraho muri aka kanya. shaka radiyo iteme mwumve radiyo iteme ni radiyo yacu ni radiyo yanyu radiyo iteme ihuriro ryacu abaharanira ibyiza by'abanyarwanda. cherchez radiyo iteme. reka nongere ngushimire buri nk'uko mbikora muri buri kiganiro ariko by'umwihariko muri iki kiganiro kuri izi analize zacu. ndagira ngo nsezeranye abadukurikiye kandi ko ibiganiro byacu bizaba bigufi mu minsi iri imbere, ubwo nk'uko mwese mwagiye mubidusaba ariko kubera ko ari nabyo binakwiriye. ni mu gihe gitoya rero mu biganiro tuzatangira ubutaha turatuza kuri topics zimwe na zimwe ziri specific, hanyuma tuzikoreho isesengura. nidushaka tuzakora ibiganiro byinshi ariko tuze twe kumara umwanya munini muri studio. ndagira ngo nongere nshimire abadukurikiye mwese nk'uko namaze kubivuga Benoni, by'umwihariko wowe ubwawe kugira ngo ukomeze utange umwanya kugira ngo tugeze abanyarwanda ibitekerezo no kubakangura no kubahumura bamwe na bamwe, babanze bakomeze kureba izo ngero zose ugenda utanga, bamenye ko iyo strategy nta na hamwe yigeze ikora kandi ko Kagame atari we uri unique, cyane cyane ko nta mutungo afite. umugani wa Habyarimana ati amahoro, ati nako zahabu yacu ni amahoro y'abanyarwanda. nta kintu bafite, ntaho bajya gucukura peteroli, ntaho bajya gucukura zahabu na diyama. ni nayo mpamvu guhirima kwe kuri na vuba cyane, kuri fragile, ari fragile kuruta abandi banyagitugu bamubanjirije. mugire ibihe byiza rero bakunzi ba radiyo iteme, naho shaka radiyo iteme mwumve radiyo iteme ni radiyo yacu ni radiyo yanyu radiyo iteme ihuriro ryacu abaharanira ibyiza by'abanyarwanda. cherchez la radio iteme, écoutez la radio iteme, c'est notre radio, c'est votre radio, la radio iteme. Dufata n'urunana tubitoza bato
n'umuco karande tubegere hamwe abashaka intambara barindira ubusa twandika amateka azira ubuhemu tureka amateko tweme kuba umwe